Ganza nta kintu nshaka utsobanurira. Ndashaka utsobanurire uriya mungu yamuhagaranye hariya ninde. Kandi ukunya gutimbura umusozi wose ngo ngira amahane. Ariko sishiri kuko ibintu nzabure mbikubwira nzageze cyane. Ngiye muramubwira ko ari wewe nkunda. Ibi bintu sinabikora ibintu wari unshinja buri munsi nakubwiye ko ntabikora. Niwe mugabo wenyine mfite, niwe mugabo wenyine nkunda. Kuki wari unshinja ibintu bimwe buri munsi koko? Ibyo mubaje ntago ari byitsubije ahubwo uri muragenda ucisha ku ruhande unjyana hirya no hino. Ndakubajije uriya mugabo mwari kumwe ninde? Sobanurira ibyo mubaza. Sheri rero uriya mugabo reka n'ubwa mbere nari mubonye namubonye twaburi hara ku muhanda sinamuzi. Nibwo bwa mbere nari mubonye narimo ndangisha inzira. Imana yonyine niyo ntanga umugabo. Uriya mugabo simuzi pe. Ubwo nyine ukagira ngo uranyemeje. Usiko neza indaya utajya uhinduka neza cyari indaya butwihugu. Ariko se papa Ganza ubu kongeye kunyita indaya. Ibi bintu ntabwo duhora tubivugaho buri munsi ni wawe waransezeranije ko utazabyongera. Kuki ukomeza kunyita indaya? Ngiye ntabwo ndi indaya. Ubu ubona utari kunkomeretsa umutima. Ugakomeretswa n'iminsi dore ko kareba n'ubugambo bubi. Umva reka nago shyiramo urushingiye urumva narugucomeka urumva ko kameze. Iyo umuntu yamaze kuba indaya yahegera ayebogeshwa agakomeretsa. Simura mubuza uburaya bwawe ukanakumva rikagenda uzumva. Ushobora kwanga kumva ngewe ukazumvira isi. Anigere zagukaranga zawe. Nigere. Tekiniki yari umwami. Yewe wa mugabo. Ngewe uranyita umugabo. Ngewe mwikeretse yose baranze. Nitwa Samuel cyangwa nitwa Rafati. Shaka izina rimwe muri ayo ngayo nyitse. Samuel wakubanjirije si gutyo yari ateye. Yakuriye mu nzu y'Imana, yari umutambyi. Kandi yubahaga Imana. Ibyo ngibyo ntago ngiye bimfataho ngiye Rafati. Ndi Malaika Eliel. Umwe mu bikomangoma birindwi by'ijuru. Nkuriye urwego rushinzwe gutanga ubuhanga n'ubushishozi n'ubwenge. Wishingira n'umugore wawe waramukundaga cyane. Aho ugiriye mu ndaya zarakuraruye. Usigaye ubona umugore wawe nk'umwanda. Urasambana ugacumura warangiza ukamubeshyera. Ubu mvise mwikaritse hose birirwa ninjye bihaye Arafata n'umugore. Uravuga ati reka nayambarike ibi bintu ngiye kumutera ubwoba. Ntago mfatika kwiyo gahunda. Yarakureze ku ijuru. Yego. Kandi ijuru ryumvise gusenga kwe. Nuko. Rero mfite ubutumwa bwawe. Ntuzongere gukubita umugore wawe. Nubikora nzaguhana kandi icyo gihano ntabwo uzagikunda. Njye ubwawe mwame rero njya mubona nabwo. Ubundi wakakaburiza. Nibicyo nwikishije. Ntuzongere gukubita umugore wawe. Ubyo bwo buri munzana none. Reka dutera none urusha undi bara. Ganza. Gashira mende gakubitwa bubiki. Urabona karitsiye yose urugo rwacu n'urwo rwabaye iciro ry'imigeni kubera wowe none ugeze nawe neza abagabo bawe bakandaga bagashaka kumubita. Ukoze iki se ubwo byokoze ahantu hose karitsiye yose se. Reka ubwize ukuri. Nije nawe ubwize ukuri njya kuvuna akaguru none. Basi sheri. Ngwino basi tuanze tugende ujye ku meza hanyuma uraza kumwita n'ubundi narabimenye. Ari uguhanika n'ugishaka guhanika ni ukuvuga ngo ni ugukubita genda gukubita mubaza iki uburetse mubwira ndakuvurira igufi y'umunsi none ubundi wabaye nde wakoje wabaye nabi ariko se uwo umuntu yaza kubwira ayo magambo yose kumva nta kibazo aho nta kibazo reka mubwize ukuri ndagiye simusamba niba musamba ndamuca mu kabi cyangwa mucuri kujya ugenza umutwe sawa Uwiteka burana n'abamburanya, rwana n'abandwanya. Enda ingabo nto n'inini, uhagurukire ku ntabara. Kandi ushingure icumu mu ntagara, wimire abangenza, ubwire umutima wanjye uti, ni jye gakiza kawe. Abashaka ubugingo bwanjye,
bamware bagira igisuzuguriro, abajya inama yo kungirira nabi basubizwe inyuma baterwe ipfunwe. Amen. ndakwinginze Mana, ntuzemere ko nkorwa n'isoni kuri uyu musozi, ntuzemere ko abanzi banjye bavugiriza ibumba ukoreshwa kwanjye. Ni wowe wenyine uzi icyo wakora, ni wowe ufite icyo wabikoraho Mana. Ngaho ndebe n'ubu uracyari ahangaha, ubu se tuvugisha ko uracyari ahangaha wamare. Nakubwiye ngo iki? Nakubwiye ngo wiki? Nakubwiye ko nigusanga ahangaha mwirenze. Wambabariye ko ngiye gukunda, wambabariye ko icyo nshaka n'urugo rwacu, wambabariye ko ntazongera ko. Okay, uzongera. Umaze kugira gute? Umaze kwihamya icyaha ko ubikora, sohoka. Ntunasohokere ahangaha, usohokere muri uriya muryango, sohoka. Sohoka. Wambabariye ko gukunda. Umva ijambo uvuze none niyemeje ko umva ijambo uvuze niyemeje kubikora. Umbabarire ntuzongere. Shiri ntabwo mbikora, nuko ubinshinja, mbabarira nukuri sinzongera. Fasha usohoke utuje, wisohokere, ufate ibyo ufata, wigendere. Sohoka kugira ngo bitaba bibi nkakwirenza nk'uko nabikubwiye. Sohoka. Uranyumva nta muntu? Uravuze ijambo wavuze naryumvise, ntubabarire, ntuzongera gute? Vuze ngo iki? Sohokera mu muryango na rwa sohokera mu ninjiremo. Sohoka. Ukimara kuvuga rya jambo noneho nehuka kubyo navugaga byose. Sohoka. Riragucitse se wabiteguye? Kumbabarire ntabwo uzongera. Sohoka neza ugende ruhire, ndagukarabye sinzagukumbura ibyo ushaka kubakamo. Wubatse ku musenyi gito ndakuvuma. Genda ho. Ndimenya sha. Ahubwo kwere. Atesha mutwe. Sha none umva ikizakugarura mu rugo. Nikibaho arafate nzibana nzipapa n'imame. Ubu ugiye gushaka ukuntu akantu kandi nkunda twishimira ubuzima. Yemerewe neza, mbeho neza nishimye. Mbeho neza ninjya neza. Gusa n'ubu uracyari ahangaha kuko umareke. Ubu mu by'ukuri uracyari ahangaha umareke. Narakubwiye wanga kumva, narakuburiye, ariko kuko Imana ari inyampuhwe nyinshi n'imbabazi nyinshi, uyu munsi ndaguhitishamo. Watubabare kuko ukatuvira mu bintu wahise kwivanga mu bintu byacu koko. Ngenda gusabye tuvire mu bintu turabyikemurira, ndakwinginze turekere ibintu uzaza mu bintu byacu gute koko. Hitamo mu mahabara yawe mugendana, niba uzi ko mushobora kubaka rugakomera. Fabiola Gasaro mbonye Gasaro rwose nakubaka bigakomera, ntabwo nazongera kujya nkora amakosa nk'ayo nkora rwose. Nakubaka neza rwose urugo rugakomera pe. Mubonye yamfasha rwose koza ubwonko neza nkaruhuka mu mutwe. Ubwo ari ushaka ndamuguhaye, mama Ganza azamushakira undi mugabo. Ariko ngenda cyakoze umugabo wanjye. Tekereza neza.
ariko njye icyo nasabye Imana ntabwo nayisabye ko impindurira, njye nayisabye ko yamuhindura umutima, ntabwo nayisabye ngo inguranire, njye umugabo wanjye ndacyakunda. Kagendere. Njye nawe undi mugabo nshaka. umurimo w'Imana ntakwibeshya kubaho. Wa mugabo uransenye icyo akora n'ubuze byose urakoze. Turasaba ntiduhabwe kuko dusaba nabi. Se kunsenyeye bikumariye iki? Humura. Imana izi imitekerereze yawe, izi imigenzereze yawe, izi ibyo wibwira, izi n'ibyo uteganya gukora, kandi igambiriye kukugirira neza. Naguhaye urukundo and you never been satisfied. The time I brought in my life, I thought I won your heart and I found my love forever. But you never been on my side. Tushima nakunda nyunyurwa. From the moment you broke my heart, I erased your name, I tore it apart. Every flower, every gift, every smile was just a lie dressed in fake denial. I brought you in when no one cared, gave you love when the world just stared. But you turned on me, betrayed my trust. Your promises crumbled into the dust. Don't come back, I don't remember you. Your face, your touch, they're all untrue. We Gasaro? Gasa? Gasaro? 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 Shema meze gute? Ko ndi utishimye. Suhuza, kudansuhuza bebe. Meze neza. Kutishimye. Utishimye. Kandi nishimye. Ushaka kuba ufite ikibazo. Ikintu nshaka. Ubu ntabwo ndwambaye ndi hano nahari. Fasha uzinga kawe kari muri iyi nzu. Ngiye nguhindurira ubuzima kakanya bigutungure. Fasha. Ufate ibyo unashoboye ibyo ubona udashoboye byihorere, tuzashaka ibindi ngiye mu kanya gato nkakugombya ndanguhindura iki ubuzima. Ese ubwo uri kuvuga n'ibiki? Koko. Arafate naje kandi singusiga. Byagenze bite? Wowe zinga uze tugende. Ibindi tujya tubiganira humura. Nzinga se tugende. Fata ibishoboka we ntabwo ugaruka hano. Ubuzima bwawe ntabwo nshaka gukomeza kugumanga. Zana ibishoboka tugire gute tugende. Mva nizere ko atari ya mikino yawe. Ndavuze ngo humura. Arafate ntabwo nyizera. Humura ubu ninjye nawe, ni njyewe nta wundi uzatujya hagati. Sawa tebuka twigendere. Ubuzima bwawe ndabuhinduye birarangiye. Ndabuhinduye birarangiye ubu nakugaruka. Sheri wanjye reka mubwire. Umva, ubu ngubu ikintu ngiye kugukorera ni ikintu utari witeze kiryoshye kimeze gutya. Ubu ngubu ngiye n'umugore wanjye sinyiri kumwe nawe, ngiye kubana nawe. Byagenze bite? Twatandukanye byarangiye. Wowe utandukana n'umugore wawe? Gatanya y'ababana yabaye. Twatandukanye burundu. Ubu urugo ndurimo njyenyine, niyo mpamvu bise mvuga ngomba kubana nawe. Ubu uriya mugore wawe ukuntu akwizirikaho n'ukuntu muzi, mwatandukanye yayiguhaye. Ubu ngubu umeze gutya ndakubwiye ngo ni njye nawe, niyo mpamvu nanjye mvuze ninze nkufate tugende iwanjye. Twiza nawe ntago azongera kutubangamira se. Ubu ni njye nawe ndakubwira no kwisanzura ukirekura ukishima, hano ntago uzongera kubatekereza tugiye kuba ubuzima bumeze gutya neza. Aho na morale mfite. Ndumva nishimye. Cyane. Shimisha nanjye wishimye mba nishimye mugore mwe twigendere. N'ubu tutabeshye ni nk'ubu urimo urajya he? Nyine urimo urajya he?
Niki kikuzanya ngamwe iki gitondo? Reba n'ibikapu n'ibikiri. Ntabwo twe dukeneye kudutura. Subira inyuma. Inzira ikuzanye ni gusubizayo. Vuze ngo iki? Yavuze ngo subira inyuma. Hindukira. Nta kandi ibyo subira inyuma. Nose wayobye wahibagiwe byageze ikihe kibazo Ujya ndekura katasubira. Cicwe. Subira yiturutse. Yavuze ngo genda subira yakuvuye. Hasi ikigeragezo muri ubu. Wigeze uzamama kugira yawe winyita bari. Sohoka. Yavuze ngo sohoka. Aso wamfasha. Yavuze ngo sohoka. Nasundi warwana n'icyanga. Asura rwana ni cyasura guteza intambara ngaho. Gitoma mu ruki kireka. Wasotse ugataha. Hano ni huba. Genda byararangiye. Na ivugana nawe. Mfite umugore wanjye sohoka. hanze Tishwa sohoka. hanze Hasi nagomba ikinyarwanda. waretse tukabiganiraho basubiye Ashe rwari kumwinginga Ahubwo we mumfashe. Sohoka ndavuze ngo sohoka. Sindi kuvuga ngo sohoka. Ese unse urashaka kunsenyera urugo sohoka inzira kuzanye bari yuguso. Cyo mubwe ntabwo byumva ndavuze ngo sohoka. Uri umugore ni dosiye ni sohoka ndavuze. Sohoka bigora ibiti ndavuze ngo nasohoka ngo mwese ngo we mumfashe uyu ndamuzi. Uyu ni ahantu muzi. Mana ndakwinginze Gasaro ni umudamu mwiza, ni umudamu Mana ufite ubushobozi, ni umudamu nkunda cyane. Ndakwinginze Mana, ndakwinginze mfasha mu bishoboka byose, umpuze nawe Mana. Urabizi n'umutima wanjye wose ko mukunda by'indani Mana, mvuze byinshi. Ndakwinginze Yesu. Ese mwami niki naguha naye amaturo wifuza, ariko mwami ukamfasha ukampuza na Gasaro. Gasaro ndamukunda n'umutima wanjye wose mwami. Wakoze ikosa mwami, uragenda umuhuza Uwiteka burana n'abamburanya, rwana n'abandwanya. Enda ingabo nto n'inini, uhagurukire kuntabara. Kandi ushingure icumu mu ntagara, wimire abangenza. Ubwire umutima wanjye uti ninjye gakiza kawe. Abashaka ubugingo bwanjye bamware, bagire igisuzuguriro. Abajya inama yo kungirira nabi basubizwe inyuma, baterwe ipfunwe. Amen. Akwakigaho ntabwo ari unsenyeye. Reba ibintu nkore. Ubusuye umwana ndamujyana he? Kurikira tugenda. Ubusuye unjyanye he? Ijambo ry'Imana riravuga ngo niba nta kintu na kimwe gikwiriye gutandukanya umugore n'umugabo keretse urupfu rwonyine cyangwa Yesu Kristo agarutse. Ubuse njyewe ngiye he? Niba icyo unkoreye Ibyo nibwira ko ni byiza si bibi. Imana iyo ivuze biraba, yategeka bigakora. Ubuso tujyanye he? Ijambo ry'Imana niba rivuga ngo umugore niba asenzwe n'umugabo agomba guhinduka igishubazi. Ubu njyewe unjyanye he? Fideli. Nzanye igisubizo cyawe. Gusenga kwawe kwarumviswe. Dore nguyu umugore wasabye Imana. Ni kare.
rero ndagira ngo uhereye none ngiye kubashyingira mube umugore n'umugabo. Ese yanyemera? Yego. Nimwakire zino mwambikane. Jyewe rero ngiye kubakurwamo nzagaruka nje kubasura. Uhamagaye hano kugira ngo ntekere ndashonje meze nabi. Nteka? Njyewe nteka? Teka ndashonje pe meze nabi aho ngira vuba pe. Kuva ryari se ubundi wambwira icyo ngomba gukora? Si ukuba ngo uhamagaye ngo nguteke ibyo bitumye koko uvuga ibi byose ko Umva njye n'umubwire ubimenye neza ntabwo umeze nka kariya kagore kawe. Uteka ibyo uteka cyangwa ubyihorera. iki ateka nabyo kandi umenye neza shaka uteka inyama, ifiriti n'isosi. nta mafaranga ifitiye ngiye guteka agasosi k'intoryi n'ubunyobwa n'agatsima nibyo nabasha kubona pe. Ubuze biki? Guteka utunyobwa ayowe uri kunyica ariko kuko wababare ndakubwiye ngo n'undi munsi ikintu umbwira kunyica niba ari guteka teka uranyumva neza ntabwo meze nk'uriya mugore wawe uri kumbabaza ibyo kurya ubyumva uteka ibyo uteka cyangwa sorry uyu ni umugore cyangwa ni urwandiko rw'ikuruye kuko aranyishyuye. Narataza gusonza.
njye nta kibazo arega imbaraga z'umugabo urumva ni gushakira umugore we akagira ubuzima none si bwiza byose twabirya n'umwana tukabimara twenyine ibi ngibi ni ibyawe n'umwana we n'umwana ni we bireba sibyo Kugeza uragera umubwire ikintu cyose mubwiye ugomba kugikora niba nkubwiye ngo tekane iteka uranyumva neza ndakumva ndabikora ndakumva ibyo ngibyo ubimenye urimo urambabaza kandi n'undi munsi ntuzongere ntabwo bizongera no kunyica ihangane Malaika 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 bisagiye mbabarira Malaika rwose ndengera pe utsubize umugore wanjye watwaye Malaika nabara ariko ugomba kurya ukagira imbaraga ukagira intungamubiri ko buriya iyo umuntu yafite undi muntu ari kurera biba bikomeye cyane niyo mpamvu rero ngomba gukorera nk'umwana muto kandi ntabwo ugomba kumakanira ku byumve sibyo nishimiye kongera kubabona mwarashimanye se cyangwa nongere mbahindurire mbasubize uko mwahoze oya gutya nibyo byiza ubundi kera hose warakoze cyane rero nari nabazaniye impano yego ko nta kintu kirimo ntibishoboka ko nabona impano nta kintu kirimo tuyifungure yego mwayifungura kuko ni iyanyu nta kintu kirimo ntabwo nabaha impano nta kintu kirimo harimo ibyo mwifuza byose ibyo mwifuza ubu ngubu n'ibyo muzifuza igihe kizaza ibyifuzo byanyu byose byarashijwe murakoze nzajya mbasura inshuro nyinshi kandi nzabana namwe kandi turakwishimiye ko tubera umushyitsi mu rugo rwawe murakoze Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Uduhe none ibyo kurya byacu